I Karongi ni hariya, iriya misozi yose irengeye ni Karongi. Ahitwa Igorwe ni agace kari mu murenge wa Mushubi, kure y'umujyi wa Nyamagabe, agace katarimo imihanda ikoze neza, mu misozi miremire. Abaturage bagaragaza ko hari inyuma mu iterambere, ariko ku bw'imiyoborere myiza ya Leta y'u Rwanda haza paruwasi ya Yargorwe, nayo ihubaka amashuri, hagera amashanyarazi, bava mu bwigunge. Iyo nitegereje usanga itorero ryaragize uruhare runini. Rihageze ryazanye umuriro ndetse n'amashuri nayo yari ahari, abana bacu babona aho biga. Mbere bajyaga kure, twabashije gukaraba abana bacu tukabamesera, ndetse natwe ababyeyi twari dufite umwanda, ubu urabona ko ndi umubyeyi usa neza. Abo muri aka gace mu gukomeza guteza imbere imibereho myiza yabo n'iy'abana, AR Paruwase Gorwe mu bihe bitandukanye mu bufatanye na Compassion International bahawe ubufasha burimo kuboroza ingurube 262, inkoko 33, inkwavu 28, intama 6, ihene 206 n'inka 17. Bagashimira Leta y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa bayo babafashije kuva mu bukene n'ubwigunge babayemo igihe. Cyane cyane turayishimira kandi tugashima n'uriya muryango international watekereje abakene kugira ngo nabo babone uko bakwiteza imbere. Kuko nk'ubu niba twari dufite abana bari mu mirire mibi, iyo nka baduhaye abana bazabona amata, tubone ifumbire dufumbire, hanyuma tubone umusaruro. Uwo mushinga uterwa inkunga na Compassion turawushimira ko nawo wongeye kutworoza. Iyi nzungu iri imbere yanjye ni nziza cyane, izagira umukamo, tuzayivanaho ifumbire yo kujya twongera umusaruro. Ku bw'iterambere abo muri aka gace Kagorwe bamaze kugeraho, umuyobozi w'imishinga iterwa inkunga na Compassion International muri aka karere ka Nyamagabe, Emmanuel Nzimurinda, n'umwepiskopi wa EAR Diocese Kigeme, Musenyeri Musabyimana Azieri, bahuriza ku kuba abaturage ibyo bahawe bikwiye kubateza imbere, bakabana mu mahoro, birinda kurarana n'amatungo. Nka Compassion International twishimira ko abakene tworoje inka muri gahunda nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abafatanyabikorwa 16 ndetse n'abahawe amatungo magufi ihene imiryango 154, turabasaba kuzifata neza kugira ngo zibavane mu bukene kandi bazabashe no kwitura bagenzi babo nabo bari mu cyiciro cy'ubukene. Si igihe cy'uko umugabo n'umugore bashwana bapfa iryo tungo ryaje, ahubwo ni igihe cyo kuhuza ubumwe n'urukundo. Rimwe na rimwe tugasanga nubwo yabonye itungo ariko akumva agomba kuryitaho cyane no kuririnda, ndetse no kugeza n'aho yumva agomba kubana naryo. Bagomba rero kumva ko itungo rigomba kugira aho riba n'abantu bakagira aho baba, ntibagomba kurarana n'amatungo kuko amatungo bararanye nayo abatera umwanda. Turashimira Imana, urusengero rugeze hano, amashanyarazi yaraje, amashuri aratunganywa mu bufatanye na leta yacu, amashuri abana bacu bigira mu mashuri meza, amazi araza. Bagomba gukomeza badatera intambwe basubira inyuma, ahubwo bajya imbere. Abatuye aha Igorwe bagaragaza ko bashingiye aho bageze hari icyizere cy'uko bazakomeza gutera imbere, kandi bo n'abana babo bakagira imibereho myiza. Mu karere ka Nyamagabe, nari Rukundo Emmanuel, Isango Star.